yari hagarariwe na Uwayezu Jean Fidèle. Igihozo Guest House yari hagarariwe n'uwitwa Gihozo Emmanuel, ni umuhungu wa Ndagije bakunze kwita Gihozo. Kumure n'umuhungu we buryo. Basinye amasezerano y'umwaka umwe. Ibikubiye mu masezerano ku ruhande rwa Rayon Sports, ni Rayon Sports y'abagore. Numva Jean Fidèle nyine ni uyobora umuryango wa Rayon Sports, ni abagore ubwo ni uyobora. Umuhungu wagihozo n'uyu? Yego. Ndagije. Oya, ntagaruye ngo uyu, ntagaruye ngo uyu. Aya n'andi masezerano. Iyi ni kwese. Rayon Sports izajya yambara mu mugongo munsi ya nimero, izajya yambaraho Gihozo. Gihozo Guest House. Y'abagore. Bazajya bayamamaza kuri social media. Bazajya kandi baba bemerewe ku brandinga Gihozo Guest House. Nicolas. Bazajya bakorayo, bazajya bemerewe ku branding Gihozo Sport y'abagore yakinnye niba ari hari amunzove. Kuri YouTube channel no kuri TV 10 abari live murimo murabibona. Umuyobozi wa Rayon Sport Jean Fidèle Uwayezu harimo gusinya amasezerano. Hanyuma Nicolas Musonye niyo mazina ye. Ku ruhande rwa Gihozo Guest House bazatanga amafaranga, ariko ntabwo bigeze bifuza kuvuga ingano yayo. Ngo babigize ibanga. Nuko ari makeya cyane. Ejo basinye amasezerano ngo igice cya mbere mwatsiye y'amafaranga bemeranyije Rayon Sports yahise yashyikirizwa. Iyo niyo bita murera. Ntabwo izajya ihakorera umwiherero, ahubwo ni nk'icyo gikomeye. Rome izajya ihakorera umwiherero, icyo bita batadiri nayo izazamo rwose, ukambika yo gukorera rukare kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo nyine. Harimo no kumenyekanisha nyine iyi hoteli, birumvikana ni hoteli nshyashya. Burya manaja wayo ni na Claude Muhawenimana. Sinzi niba abantu batari babizi, burya niba manaja wayo. Muhawenimana Claude niwe bosi, niwe manaja, niwe manaja wahariye. Kwa se wa Roje aratunguranye. Waruterana. So, Rayon Sports rero ikaba yaranasinye n'andi masezerano na Kwesa Collection. Rayon Sports niba ifite Departement Marketing. Ibi nibyo bigaragariza nyine, ibyo bigaragaza gukora kwayo. Kwesa Collection. Kurisa bajyaga bayambara imyaka ibiri, niyo bambara n'ubundi ku myenda. Niyo yabazaniye imyenda iyi sezo, bahise rero babyofisiyariza. Ariko naribagiwe, nabonye imyenda myiza ya Bugesera, berekana hari ingingo, ari ama t-shirt ya Rakosti, nayo ni Kwesa yayikoze. Ko nabonye ari meza kushareho umupira hari ingingo yari yambaye n'uwo yarafashe mu ntoki w'umukara. Nikosora bafite stock iremereye cyane. Ari aba rero ni abafatanyabikorwa bashya b'ikipe ya Rayon Sports. Ahangaha abantu banaganira na Jean Fidèle banamubaje n'ibintu birebana ngo no kongera kwiyamamaza, kuko amasezerano azarangira mu mpera z'ukwa cumi umwaka utaha, si byo Anta? 2024 2024 z'ukwa cumi aracyari umwaka wose. Aravuga ati ngewe kwiyamamaza kwanjye cyangwa kutiyamamaza kwanjye bizagenwa n'iby'abareyo, bizagenwa n'abareyo ubwabo. Ariko ngewe ikindaje ishingungu ni ukubanza nkarangiza manda yanjye mahoro, ibindi bizakurikiraho nyuma. Ariko ni ibyo byasigaye mbere ya byose. Iyi shampiyona ariko ibanze, iyi sezo ibanze irangiye, uravuga ngo ziyamamaza ubusa uyu mwaka nta n'igikombe utwaye, ikipe ikasoza umwaka wenda itameze neza, urumva ariko ushobora kuvuga ngo by'umupira bihinduka nk'igicu. Birahinduka rwose. Roberto niwe wamuhaye igihembo cy'umutoza mwiza ukwezi kwa cumi. Nyuma yo kukimuha, gutsindwa bitanu. Kibaro atayari. Izo kintu ntemera se kuri Fidèle. By'umupira bihinduka nk'igicu. Kuri Fidèle ibintu yakoze birahagije. Ubwo niba bari bataranyuzwe n'ibyo Fidèle yabakoreye, bagatekereza ko uyu mwaka aribwo azakoze ibirenze biriya, sinzi ko bazananirwa. Impamvu ndayivuga ni iyi: Fidèle ntatoza, Fidèle ntakira. Hari umukinnyi ari ikipe irusha Rayon Sports akinyweza muri shampiyona y'u Rwanda, Wasiri. Mbwira Rayon Sports urayiba, urayizi, wigeze no
cyabugeza amashiza cyane hari ikipe mu Rwanda ifite abakinnyi beza nk'abare eri ni ikipe zifite squad nziza tureka vuga ngo iri hari ikipe itima irusha Rayon Sports abakinnyi beza muri champion ya mbere ibyo ritade yagomba gukora yarabikoze ibindi ibintu bibazwa abantu b'abatari ariko igikombe yo kidatwawe bijya ku mutwa wa president senzwa itima na mwumvise none se ubutade yakoze neza kurushamo inde abafana basimba barimo kurwana mu Rwanda Tanzania itandukanye nano kazungu Tanzania itandukanye na Rwanda umupira numwe kwisi Tanzania itandukanye imana ereka uwe vuga Rayon Sports we mukore mode uji atangaza itandi n'abandi bayoboye mode uri compareza itandi na mode mode uji atanga amafaranga ye bwite Rayon Sports imamba umupira usa yitinzwe se abafana baraza nyine Rayon Sports imaze iminsi kina abafana ntibaza nkwibariza kabaruko nkwibariza kabaruko rushye hari na rimwe Rayon Sports rero yahimba pero rabafana wasira yayizi nanye ndayizi nawe kazungu rayizi Rayon Sports rero hema nanimwe pero rabafana niba ritadi irya kima Rayon Sports nta deni bafite ejo bundi barabahemye nta mukinyi numwe afite ibirara mu ruhare rw'abafana ze bari tuvuze icyo ushaka kugaragaza ni imana vuze n'iki aba reyo n'abanyabwenge bafunguye amaso n'ubwonko bukora nandugo ritadi ari umuntu wo kuvuga ngo reka ngo dutegereze ngo abanze ngo imana irangire bakabaye barimo gupfuka ritade ntarikunda ntabikunda kumwita ritade mujye umwita jafa yakagumye kuba ari kumupfukamira bamubwira bati turakwinginze ntabwo ngenje kumukora comparison n'umuntu bita mode uje wasimba ndamukora comparison na muvunyi mukore comparison na fidi na fredi mukore comparison na gacinya mukore comparison na bura bura anta kintu uri kubyumva cyo shaka kumenya cyo abantu batemeranya ariko ubwo president wa Rayon Sports yashushanyije ategereje kwishyura akadomo ngo uyu mugabo arapfa kwa administration hari ikintu cyo yabikoze perfectly ariko abafite ikintu cyo kugira ngo bijye mu byakure kama urugero rworoshye Rayon Sports ifite imiti bitatu rayitsinze ku gisenge mu byo ntanze abantu banyu abumvirana baba mu kazungu yavuze rayizatsinze Rayo inganyije na Etincelles ntitsinze igatsingwa na police ikanganya na Bugesera abafana bagabo urugero rworoshye ese wayo ikipe mfana batitabira uyu munsi mode ugina babwiye ngo impamvu umupira usa atanga amafaranga ye buri mwaka uyu munsi Simba uyu ni umuhungu we muri weekend Simba izakina na Aseke abafana banze kuza wabita ibyo ni wabisobanura muri CAF Champions League nta amafaranga batanga na ariko kuko batanyuzwe na bitanu bitanga yashigisha Simba ayo mpamvu umupira uheruka nk'igicu ayo mpamvu tuvuga ngo ibyo tuvuga uyu munsi n'ibizasoza sezo hari igihe byabitandukanye uyu munsi amagambo avuga ngo leta yagameze neza ibaze bitanu bya match imwe abafana barirukana na modem bari bati niba utirukanye abakozi bakize nawe ubwawuve uturekere ikipe nawe urabeshye urumva umujinya n'uburakari niyo mpamvu ntanze urugero rwa match eshatu zonyine tureke sezo kurangira reyibuze umusaruro Rubavu ikawugura kuri polisi ikawugura kuri Bugesera ugira ngo amagambo tuvuga niyo yabavuga nonese ritadi yakwegura n'urugero ni igihe kitararangira kubera ko umupira ni mubi cyane umupira ni mwiza mu gihe manda yazayirangiza wamuzanye manda yazayirangiza ni nayo mpamvu atakwegura yakwegura wamuzanye ari umubindu nta muri wagize uruhare kugira ngo ritate tumusabira yuko atsinda icyo mvuga ngiye ni kazi ukwegura byo banza tabi oya icyo mvuga ni kiwasiri wasiri ngiye icyo mvuga ndagube umutaji ni cyashinje cyashinje amaze imyaka ingahe amaze imyaka ingahe muri reyo itatu umwaka wabaye mwiza ni uwuhe umwaka wabaye mwiza ni uwuhe tumusabire ko azasoza nyine ituma umwaka wabaye mwiza ni uwuhe avuga ko ari uyu nguyu si uyu wonyine none si ibiri yonde niba akambakamba kuki batamwegufise kuki batacitse ku kibuga kuki bacitse ku kibuga kandi ikipe ikabaho itadi ntabwo yaje oya kugeza uwo ikerereza ikipe ayoboye neza inabize neza ibi yarayubatse ikipe ikaba yarayubatse wasiri ari ko turabuka ngo kwerekana kwa gikombe ngo urabe ikibazo kiye kibazo musabire ko cyake atagura abakinnyi ntahembe ntagire gukora anta ariko nawe urabyemera nawe urabyemera ko perezida w'ikipe ya Rayon Sports tubishyize mu magambo yoroshye ni umuntu umaze gushushanya irimo iragaragara asiga gushyira akadomo urundi rugero rworoshye akarongo ka we iyi yamaze kuyishushanya neza aka kanya buri muntu wese ubirebera hanze n'uri ndani mu ikipe ya Rayon Sports arabibona ko ubuzima bwahinduka icy'amahoro yamaze gushushanya yamaze gushushanya icy'amahoro cy'ikipe cya champion reka da ni cy'amahoro gusa se na super cup ari fer ku pera yitwaye ariko noneho byivuza uyu mwaka irambika mikino gikombe ni kuko ari kintu nari kwemera muri gikombe cya champion ritadi na hanahuriye ni bibera kuri cup PV kumwe mu bitaya afite aho bahuriye cyane umwe mu bafite umuyobozi w'ikipe reka irya sabwa reka ndeka ndeka sabwa ibi nibi reka ndeka ndeka nakubwiye itima mwibariza akantu koroshye cyane uyu ritadi
yaguze abakinnyi bwa Jean Fidèle naho ya nakibazo yaguze abakinnyi yaguze abato yaguze abakinnyi ahemba abatoza we nta kibazo atayemere kubivuga ikipe ifite administration ikipe ifite ibiro yakomeye pe ikipe ifite ama projet nibwo bwa mbere tubonye Rayon Sports ihemba itangara kuri tema na deni nari mwiba none se leta yadimuragira ngo ajye no mu kibuga mbere ngo yarufunguye ariko ntabwo atuje cyari Lekane kuri urugero rwa modeli lekamba rwa Juvenal. Sinyi rwaroshye zwa mu Rwanda. Mhm. Ikipe atsinze Rayon Sports mu nane. Ikipe arushwe inotari imwe ubundi irushwe bitego. Mhm. Ubu Juvenal na Kiyovu bimeze bi. Nyuma yo kuburya ikome ishuri bye. Abantu baravuga Juvenal ubu. Ko ibyo Kiyovu irimo Nabo ibyo yakoze muri Kiyovu Juvenal bisa nkaho byabaye zero. Oya turabyemera eh kuba yovu bisa nkaho babigize se ko nta gikombe ndababwira difference ahiri Juvenal yavuzweho betting Juvenal yavuzweho betting muze ko ari byose buretse ibaravuzweho byose aba general yarabivuze vice president wundi agihamya guhaye niki ari pari yaguhaye byose je kubimenya niba yarayikoze niba tarayikoze yaka speculation bisi byemera kandi mubwira ngo nyine uyibwa ngo byaravuzwe nawe hari bikuvugwaho kandi ngumubwira azungwa bimuvugwa buretse Kewo gira sa abagufotse burekapotse wa Juvenal yari general yaramamaga mu yara 11 Juvenal yagurishije mate gurisha mate buruse libarakize twabonye se kwafite ikintu nyene bafitanye kibazo ikindi kiyo kibazo bafitanye urayifata nkuko uri mwana bapfa kazu nta kibazo bafitanye ubwo bapfa ariko nta kibazo ariko ari mu mukoti icyakabiri yasa kuba ari ku mukoti ngana icyakabiri twemeranye ariko sinemera uremera ko Juvenal Juvenal yubatse Kiyovu Sport nka kwakundi umuntu afata wa mbwa n'itade no koresha urugero rwiza afata manu za mashara y'inkoko nibindi bindi bitandukanye byumye akajugunya muri yo bikagurumana ariko bidafite igihe bigahita bizima itade yarabanze arenyegeza aruba reba ikombe ahera hasi kora ngibi bikombe yuve nari ndiri kintu na kimwe ya presentant ngibi bikombe bya murera urabankosore full stop ngibi bikombe byari cyane kora none ukora kwa ciya karo izatere kai bikombe yuvenari nawe na tereke ibintu mabiri ya kusa kazuko reva ngo reba hinyuma nikora yateguye niba bareba batagira niba bareba batatekereza nta gikombe cya champion afite sinirwa ndeba yo dusabire Jean Fidèle ni champion y'abagore ariko ari champion afite gikombe cya champion tumusabire yongeye gutwara icyamahoro nari tuvuga byose umupira uhinduka n'igicu umupira igisobanuro kazu asubiyemo gutwara igikombe cy'amahoro nta kibazo yabite umutekano igicu kiba muri ubura icya champion uzimete ariko mu musengere uzimete mu mupira iyi sezo irangiye rero nk'iya kane nta gikombe na kimwe yatwaye amagambo tuvuga umupira igisobanuro cy'umupira ni ibikombe ndetse nkwibariza akantu koroshye meteo y'umupira ku isi nta gihugu na kimwe nta kindi gihugu ibamo usibye champion maze kwangurunuka kubera imitekerereze ya fu ni champion Tanzania Ntagushaka kumbwira uburyo Robertinho atsinwa match imwe. Yaraguhaye ibintu byose agatsinwa match mukambwira ngo agende ngo niwe kibazo. Mufite ikibazo mu mutwe abantu bo muri Tanzania. Ikibazo ni umupira muri Tanzania. Yo siyo leta y'umupira. Leta y'umupira ni iyo wasiri. Nukubaka ntabwo umupira ari ikintu cyo kuza ngo uratoragura. Ni etape pari etape. Nakubwiye ngo biroroshye cyane. Wowe wifata champion muri Tanzania ngo ikompare niyo mu Rwanda. Fata gacinya. Kandi gera. Fata bamuvuye. Yaravuze Juvenal wo mu Rwanda. Juvenal ni uwo ukompare na Brazil ta. Juvenal. Ndaga afite ibikombe bine. Hitimana. Juvenal atwaye. Hitimana. Juvenal atwaye. Juvenal yaje imbere ya Rayon Sports ishuri ryi. Asoza champion ayirusha. Igikombe kigatwarwa nande. Azo ariko akagira defo nawe yuko nta gikombe agira. Igikombe kigatwarwa igikombe gitwaye nande. Abaje kwizimira n'itsinda aho. Su kwizimira. Kazo igikombe si ugutsinda iki? Arimwe. Kora ni igikombe uzamure. Itayezu ndakubereza akabazo koroshye cyane. Abavuze igituma uburyo batumvikana na Juvenal nta gikombe. Gutwara igikombe. Gutwara igikombe kwa ritadi cha champion y'umwaka. Ni inyongera ubyiza yakoze cyangwa ni intangirizo z'ibyiza oya ni inyongera y'ibyiza simple Jean Fidèle yakoze ibyiza kandi byinshi inyongera ariko rero biganira ibyo bavuga ari ibyiza itanegero itanegero za Tanzania hari amakipe aba yubakitse mu buryo ikipe iguhaye byose Tanzania Bayern ni ntago Perez ari rukana muri bamwe Bayern ni rukana Perez ari rukana kuri Bayern ni rukana yirukanye Pepe inde Bayern yirukanye Pep Guardiola kanafite ikombe yarashe ibikombe yaratwaye byose nyine yareze yazize Champions League simple yari yabisinye muri contrat oya ngaga ari contrat bana muri contrat kare usibye mu Bwongereza iburayi nta contrat izo contrat zizo usibye mu Bwongereza rero wasinye Champions League wajya gusinya Real n'usinye Champions League
None Robertinho atsinzwe match ya Yanga. Ariko se yari ya champion hari kuri juru na 10. Hari kuri juru na 10. Yatsinzwe champion match imwe hari cyangwa kagira kirimo Rwanda. Simba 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 Robertinho kwa hiyo kwa tsinda nyine yari imira tsinda niyo politiki yayo bazazana nunda tsindwa mwe kandi bazana ariko politiki ripua iraciriritse cyane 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 Simba ni komesa nuse uri muravuga ngo Simba razamuza kubera ubikomeye mu rwego rwa Tanzania rwa Afrika Simba sigaye no dore mpamvu nabyemera yarazamuye shampiyona ya Tanzania ari gikombe twa Afrika shampiyona ya Tanzania yazamuwe nuko Simba igira mu matsinda ariko cyakaza yatanga ishingiro nyinshi ukara no no murabisengiye mu mibare bitimana pitso musimana ubwo yararenganye yatwaye champions league bigize kwigira murabyo ya gatatu atsendwa ku mashamba nyina kuri final equipe itandukanye na politiki ya Chelsea na Man City. Kwa Man City tutiye kwa Man City tutiye kwa Man City tutiye kwa Man City itandukanye na politiki ya za Paris Saint-Germain na za Liverpool. Klopp baramuzanye arambira bati tuguhaye ikipe ubaka bamuha bagenda bamubaka ingaboro boro bamugura abakinnyi ubagezaho basigaye bagura mu kijyo miliyoni 90 yamaze imyaka ingahe ataratwara igikombe cya champion ariko igihe cyarageze arakibatwara yego ni imyaka ine ibyo rero bitandukanye na za Bayern aho ushobora kuza umwaka wa mbere utatwara champion cyangwa se utatwara Champions League bareba nibyo uri gukina bakabona muzi bareba nibyo uri gukina bagahita bakwirukana mwa mu rugero rw'umuntu atoje Bayern umwaka za Chelsea nuko zimeze ndavuga Chelsea maze kwirukana batoza Bayern urugero rw'umuntu kandi batwaye mu rugero rwa Bayern umutoza amaze umwaka umwe cyangwa atsinzwe match imwe nk'ibya Robert rega turafata ingero twifashisha nuko yaratwaye Champions League bakabona turavuga na Robertinho Robertinho yakinye match yatsinzwe match imwe muri championnat Tanzania toute compétition qu'on voit muri championnat Tanzania match imwe yatwaye nk'ibintu ntacyatakoze atsinwa amakinga ya shampiyona kuri juru na cumi ariruka aho harimo ubwenge iyo ni politiki yawe aho se harimo ubwenge uko bimeze aho nta bwenge buri kandi Chelsea kwa Bayern Munich wowe nsubiza Pep Guardiola twa Champions League kuri sezo ya kangahe Pep kuri Man City Edima sezo ya gatatu nibwo twa igikombe ndavuga Champions League Pep Guardiola muri Man City sezo ya gatatu sezo ya gatanu sezo ya gatanu ya gatanu ndabona Man City ari injiji Edima urabona abantu muri Tanzania abanyabwenge kurusha abantu muri Man City n'ushiriritse bafite amakipe abiri muri Champions League mu matsinda arimo uyu munsi rwabo dufite urugendo rukomeye cyane kugira ngo tuzagere aho bari icyo gito tububatse niyo kibasunika umutoza arabizi neza ko nakora ikosa bazamwirukana niyo cyasunitse Chelsea umurusi yaravuze ati gero byose mana biguhaye nta kindi kintu nkeneye utsindwa wirukana umukinnyi mwiza wa mugo cyaza mu rwego rwa Chelsea kugira ngo tuzagere Champions League byiri ntushobora kugera ku rwego ukira ukibembereza membereza nicyo cyazamuye Real Madrid kafite Champions League 14 ku mugabane w'Uburayi irirukana cyane igeze kwirukana abatoza 8 muri sezimu itwara Champions League mu 2002 birukanye abatoza kugeza ubwo bavuze bati reka tuve kuyiha wa musaza wa ikinye mugere Vincent de Dalrosque aje arayitwara ikipe itirukana abatoza niyi wambwiye ngo ikomeye ikipe zikomeye Nizi kipu wasi Chelsea kuri Rayo Chelsea Reka tukumwe tukumwe kuri Rayo Kuri Rayo Kuri Rayo Sport tubihuza Icyo ntigeze nemera ndashaka no kwemera Nukungira ngo Ritradi Ngo sezira mutsiba yimbi iyi sezo Ngo natwara shampiyona Ngo ibyo vuga ngo aziyamamaza Ngo ibyo byo ngo ntibyashoboka Hawo Kereka ari umuriyo utafungura amaso utareba Ibyo Ritradi yakoze nibyo byinshi kurusha ibyo Bakeneye ko bakorera nubwo stiraji bibirakiri ibintu byo kubakorera Rayo Sport itakiri mu muhanda Rayon Sport batakitembeza ingofero